Ikatujyana mu murenge wa Rwempasha, dusanga hariyo umurongo mwinshi, biratinda bimara nk'amezi 5. Ubwo RCP, niba RCP iramanuka iza guhinga. Ariko ubwo twari dufite impungenge, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nuko rero nuko byakomeje, twororeraga muri cya gishanga cya Muvumba, metero ya 8, aho duhinga umuceri ubu. Twororeragamo inka. Ndumva nibuka icyo gihe Ikibazo ufite ni iki? Ndagushimira, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Wakoze cyane. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, rero ndakomeza ngushimira, ni ishimwe ryanzanye aha. Ubwo twarororaga, nari mfite inka zikamwa, nkakama nkabona litiro 10, nkanywaho 2, izindi nkazigurisha. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ntabwo nari nzi guhinga, numvaga bitanashoboka mu buzima bwanjye kuko nari nararezwe ntazi guhinga. Ubwo rero, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nagurishaga ayo mata nkigisha abana, ugasanga ubukene ni bwose, nkagerageza. Sinari nzi kubika kuri konte. Amafaranga yazaga mu kwezi, litiro icyo gihe yaguraga amafaranga 120 kuri dairy, yari amafaranga make kuri umuntu wari ufite abana bane kandi biga. Ubwo buzima mbukomezamo. Hanyuma muza gutwara kiriya gishanga, baravuga ngo leta iragitwaye. Ntabwo twabyakire, twarabaye, turavuga noneho pe tubaye abatindi, turashize, tumaze inka. Twumvaga kumara inka ari ikintu gikomeye, aricyo kintu cyatureze, cyatubeshejeho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, rero ntabwo nari nzi ko ibyo ngezeho kuri iki gihe naba byava muri uriya muceri, ngo nkuremo ariya mafaranga, ngire buriya bwenge, mpinge, nsarure. Ndagushimira cyane, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ku bitekerezo byiza ujya udukorera tutabyumva, njye ntabyumva cyane ku giti cyanjye tutabyumva, ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika bigasoza ari byiza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubwo rero mu gutanga kiriya gishanga, akarere kabigizemo uruhare cyane. Baravuga ngo nimwandike, ngo musabe, ngo bariya bafitemo ubutaka n'abadafitemo ubutaka, ngo ni inyungu z'abaturage, ni leta ibitegetse. Tubikora twiyahura, nako njyewe mbikora niyahura. Ndavuga kansaba ubu butaka mpinge umuceri, kuko n'ubundi nta bundi buzima, ni ibyo, u Rwanda ni urwanjye, sinzaruvamo. Kandi niko kuri, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndagushimira. Nuko twari dufite impungenge y'uko abantu babandi batari aborozi bize bafite za konti, tukumva nibo bazaha bwa butaka. Ndagushimira akarere yuko atari ko kabigenje.